bakunzi ba Humble Goodness TV ndabasuje mwese ndabaramukije mugira amahoro y'Imana kubantu mwese mudukurikirana muri mu gihugu iwacu mu Rwanda abari mu Burundi abari Tanzania abari Congo abari za Kenya n'abari mu bihugu bya Tanzania mu gihugu cya Tanzania abari mu bihugu bya Afurika y'Amajyepfo Zambia Mozambique abari za Maputo ndabasuhuje abari mu bice bya Tete namwe ndabasuhuje cyane ndasuhuza abari muri South Africa mu bice bya Cape Town mwese ndabasuhuje cyane ndasuhuza abari za Malawi mu mujyi wa Lilongwe ndabasuhuje cyane ndasuhuza kandi n'abantu mudukurikirana muri Amerika ndabibona mwamu murikiye cyane abari muri Indonesia namwe rwose mbona murikirana cyane ndasuhuza abari mu bihugu bya France Ubudage ndetse n'Ububiligi mwese mugire umunsi mwiza nagarutse rwose bagezeho inkuru ku bigendanye n'amahoro mu by'ukuri nkuko indirimbo murajya mwumva muri background naririmbye twimpumeko y'amahoro mu by'ukuri ibintu aho bigeze ahangaha urabyuka ukumva wafungura telefone nta kindi usanganirwa ni inkuru z'intambara ukumva ibintu byacitse intambara mu bice bitandukanye ukajya kumva hari abicanye bityo gutyo mbese ubona ko isi aho igeze ibintu bigeze kure cyane usibye gusenga Imana yonyine ikaturengera naho urabona ko ahantu hose intambara zirahari ariko ikintu cya mbere isi ikeneye amahoro kugira ngo ibi byose bibashe guhagarara aya mahoro rero ntabwo yaboneka tutabigizemo uruhare ariko nk'uko nyine umwanzi yamanukiye isi ubwo yivumburaga mu ijuru nyine ashaka ko ajya hejuru y'Imana kandi ntabwo byari bumushobokere kumva ko agiye kuba nyine umuntu ukomeye ijuru y'iyamuremye Satani rero navuga ko yashakaga nko kuba yakora kudeta muri ibi bihe nyine muri ibi bihe tubayemo muri iyi si aho perezida aba nyine ari perezida afite abantu ayobora bagashaka kuba bamukuraho Satani nawe rero niko yari yabipanze ashaka kugira ngo akorere Imana nyine kudeta ariko Imana kuko ari Imana n'Imana bwayo yarabimenye hita imucisha bugufi imwohereza mu isi ariyo mpamvu avuze ati ijambo ry'Imana rivuga ati wasi we ugushije ishano kuko Satani akumanukiye afite umujinya mwinshi nta kindi rero ibi byose tubona ni gahunda za Satani ariko igihe kizagera bishyirweho iherezo izi ntambara zishyirweho iherezo nimba mujya mwumva intambara ya Magedon iyo ntambara rwose hari uzaza kuyirwana kandi azatsinda so ikintu dusabwa rero ni ukuba imbere y'Imana tukagira gute tugasenga kuko iyi si nta mahoro arimo rwose ntayo nta mahoro tubonamo rwose nta mahoro aho wumva nk'urugero mu bihugu yaho mu Burayi nka igihugu cya Israel kumva ibihugu muri iki gihe biri kurwana nk'ejo bundi murageza kujya mugenda mubibona kuri screen yarwanye na ya Hezbollah yarasheyo ngo misile zigeze mu ijana zirasa muri Israel rero nayo ntabwo yicaye yabuze ati
uko muturasheho namwe muzabyishyura inshuro mutabara. Isirayeli rero rwose iyo no kuvuga ngo yigiye gutera mbese yihorera rwose nta yewe n'icyatsi banza na kitagisiga inyuma, yagiye ngo yica abantu bageze muri 500 na yagabye igitero cy'indege ajya kugenda mubibona nyine kuri screen ku makuru atandukanye ibyo biri kuvugwa by'intambara Isirayeli kurwana na Libani ifite umutwe witwa Hezbollah. Umutwe Hezbollah rero bavuga ko ushyigikiwe na Iran, kandi Iran nayo ifite intwaro zikomeye cyane. So urumva nyuma yo kuva n'ubundi n'intambara yari iri kurwana nayo na Hamas muri Palestine ntago irashira, ariko n'ubu ngubu navuga ko nanone Hezbollah nayo yagize gute yayatatse. Urumva rero Isirayeli igoswe, ni ukuvuga ngo igoswe n'ibihugu by'abanzi, ariko kubera ko navuga ko ifite imbaraga, ifite uburyo cy'ibyo bihugu ibasha kubinesha. Kuko arije nibuka neza mu nkuru nigeze gusoma ahantu ukuntu Isirayeli yigeze guterwa, iterwa n'ibihugu by'Abarabu bigeze muri binga nimba ari 6 sinibuka neza, ariko byishyize hamwe bishaka kuyirwanya, ariko ibyo byose yahise bitsinda. So ni ukuvuga ngo uko byasa kose ibintu ntago ari byiza nyine byo kurwana, kuko abenshi babigenderamo. Gusa intambara ntago zabura, kuko ni igihe cyazo nyine, turi mu minsi ya nyuma y'imperuka, aho bigoye biragoye cyane. Nk'urugero hari inkuru yambabaje cyane y'umubyeyi nimba ari za Kayonza, sinibuka neza, nayumvishije kuri YouTube channel imwe yo mu Rwanda, aho umubyeyi yafashe icyuma agakata umwana w'ijosi, umwana w'imyaka ingahe gutyo w'umukobwa, agahita yishyikiriza RIB. Urumva ni ibintu bikomeye cyane, abandi abariyahura bagira gute, mbese iyi si nta mahoro ifite pe. Gusa ibi byose nta kindi cya numva cyabigufashamo usibye kuba imbere y'Imana ugasenga, Imana ikakugirira neza. Naho ubundi iyi si iri mu ntambara zikomeye cyane, kuko hatabayeho gusenga Imana zizagorana kugira ngo ubashe kwiyakira muri iyi si, kuko ayo ibyo tugenda twumva bamwe bicanye, abandi bahisemo kwiyahura, ni ibintu bitabyoroshye, mbese ni ibintu bitabyoroshye, ariko hamwe n'Imana no gusenga Imana igira uburyo ki ikuyobora kandi ikanakurinda muri ibyo bintu byose. Mu by'ukuri no mu karere kacu ka East African intambara ntabwo zihagarara pe. Muri Congo urumvisha abantu barimo barapfa, ukumva uburyo ki hari ukuntu Imana igenda inyuza mu bakozi bayo b'abahanuzi, bagenda bavuga uburyo ki akarere kugarijwe n'ibintu by'intambara runaka, sinzi igihugu runaka, ariko bavuga ati hari igihugu Imana igiye kunyuramo runaka cyo muri East Africa. Ntabwo tubizi nimba ari igihugu cyacu, nimba ari Congo, nimba ari Burundi, nimba ari Tanzania, ntabwo tubizi. Gusa abakurikirana ubuhanuzi bakumva nk'ubyo Meshaki yagiye ahanura mbere, uko yagiye abivuga, mbese ubuhanuzi ngo butarasohoka ntabwo umuhanuzi bashobora kumwumva pe, bashobora kwemera ibyo avuga. Yagiye abihanura bya mbere ya jenoside, agenda abihanura abantu
babyumve ariko bimaze kuba nibwo ngo bahise bagira gute bemera ko koko ari umuhanuzi w'Imana. So n'ubu ngubu birimo biravugwa ubwa Imana ikababwira abantu bihane bagire gute, bamwe bakica amatwi, ariko mu by'ukuri na nkuru ivugira ubusi musozi. So icyo dusabwa rero ni ugusenga Imana ikatugirira neza, ikaturinda, yewe tuganasengera ibyo byago Imana ishaka guteza akarere kugira ngo ihagarare, akarere kabe gatuye, akabe mu mahoro. Turebe ko Imana yatugira neza ibyo bintu dushaka kogogoza akarere, wenda bikaba byahagarara hamwe no gusenga. Twese rero njye nawe tugomba kubigiramo uruhare, tugasenga Imana ikatugirira neza, akarere k'iwacu ikagaha amahoro n'umutekano. Tugasengera n'isi, n'isi kuko ntabwo byoroshye, yaba Afurika, yaba izo za Amerika n'Uburayi, byose nta mutekano uriyo pe. Si biragaragara ko yugarijwe n'ikintu cyitwa intambara n'ibibazo, ariko byose byarahanuwe, byarahanuwe. Nk'ejo bundi numvise ko hari ikibuye runaka ngo abahanga babonye kigiye kugonga ngo isi. Sinzi rero ibi byose ni ibintu biba biri aho, ariko Imana ifite uburyo ki irinda abantu bayo, kuko twese turi mu kiganza cyayo. Ishaka n'aka kanya yakubika isi, ariko kubera ko turi mu burinzi bwayo ibasha kutugirira neza. Sawa rero, murakoze, tuzatukomeza tuganire, mugire ibihe byiza, n'igicamunsi cyiza. Tuzatukomeza dusubire. Shalom, shalom, murakoze cyane.